Mbega Rwanda mbega bawe mbega umwijima n'ubupfapfa mbega ibyago byaguteye Imana izagufasha uruhuke Imana izakwakira umutwaro kandi uhere kumenya ubwenge hera none ubu mushishozi uragira abawe utavangura niba nashyamirana ubatwame ubundi Imana izakurinde ngayo nguko ngibyo byateye mu Rwanda nyuma bakitana ba mwana kubera ubwibone bubazitira n'ikinyoma cy'abagize imbata batinya kurora ukuri mu jisho batinya kubana basabana nk'aho amahoro yabahanda nk'aho bagarukiye Imana ngo babicogoge icyo kiveho ngo batazabiraga bazaza ngayo nguko uyu mugoroba wo kuwa gatanu tariki 21 Gicurasi 2021 ndagira ngo dukomeze ikiganiro cyacu naribabwiye nti mukanya tugiye kuvuga ku nkomoko y'izo mvugo y'izo iyo myitwarire yo guheza abandi yo guhamagarira abandi kwanga abangaba guheza abangaba kwibasira abanaba abaturutse aha abafite uruhu rusarutya abafite imyemerere imeze itya ibyo bintu iyo nkomoko hano mu mahanga turimo nk'abanyarwanda bimunzi inkomoko y'ibyo byose yirebye usanga iva mu bitwa abanyapolitiki usanga byaraturutse mu bise abanyapolitiki bashyizeho izo mbuga bashyizeho izo za YouTube channel zo kujya bavugiraho ibyo bashatse nkabana nibaza nti ese umunyapolitiki ukwiye abanyarwanda ni umunyapolitiki ki iyo dusubiye mu ntangiriro y'ibi biganiro by'uyu munsi tugasubira mu mateka kuko niho twahereye biriya byose byagiye biva mu banyapolitiki nibo babizana bakabihererekanya bakabiherereza abanyarwanda umunyarwanda uyu uriya maze bamwe bakabikurikira harimo abantu babiri hari umunyapolitiki uba wabizanye akabishishikariza abantu akabikwirakwiza mu bantu bakabikurikira akaba uwa kabiri ubikurikira umunyapolitiki uzana ibintu nk'ibyo ibitekerezo nk'ibyo imyitwarire nk'iyo akayishishikariza abandi uwo nguwo akwiye kwicara ku ntebe imbere y'abanyarwanda akababwira ngo ni umunyapolitiki mujye mubireba neza abo bantu bashobora kuba badakunda abanyarwanda babajyana babashora muri izo nzangano muri ayo mavangura abo ntabwo baba bakwiye kuba abanyapolitiki baba bifuza kuzayobora igihugu ubwo se bazakiganisha hehe umuntu nk'uwo ubikora ari mu mahanga yazayobora igihugu yazakiganisha hehe koko usibye ko ingewe ntabyemera ntabwo babigeraho ni ibintu byo ku sinzi inyungu babifitemo ariko nta muntu waba ufite ibitekerezo nk'ibyo ngibyo ngo yizere kuzayobora igihugu ibyo barimo sinzi inyungu babifitemo sinzizi ariko umunyapolitiki wigisha ivangura wigisha kwanga umuntu cyangwa igice cy'abantu runaka ibyo twabibayemo
ntabwo numva yuko twazongera kumuha amahirwe guha amahirwe umuntu nk'uwo nguwo kugira ngo ayo atuyobore nk'abanyarwanda ariko rero bajya bavuga ngo umunananira umuhana ntananira umushuka hari abantu nyine iyi migoroba yose usanga nyine bari kuri zo ya za YouTube channel hari abazikurikiye bazumva sinzi niba baba babyumva kugira ngo bibanogera mu matwi cyangwa se baba babyemera ugasanga kurikiwe n'ibi n'abantu ibihumbi mirongo mirongo ugasanga muri YouTube channel ye abari ku muri Zoom ye mirongo ingahe icyo cyabarenze ba barushanwa ku kugaragaza amagambo yo kuvangura yo kwangana yo kwanga runaka sinzi rero ikintu bo baba bakurikiye abanyapolitiki ariko abo ngabo b'abanyarwanda babakurikira batazi abanyapolitiki bo impamvu baba bazanye ibyo bitekerezo baba bazanye gushyiramo abantu iyo myitwarire umuntu akajyamo adashishoje ibyo yari umuntu mukuru umuntu ufite ubwenge yagombye gukurikira ibintu nk'ibyo ngibyo yamaze kureba amateka y'u Rwanda ukuntu yabaye ukuntu ibyo bintu byatumye u Rwanda rucura imiborogo nk'uko byuvore yabituririmbiraga maze bagakurikira bamaze kureba ibyo byose ntabwo kujya muri za YouTube channel ntabwo ari umupira w'amaguru bagiye kogeza cyangwa ku ni ibintu byagize ingaruka mu mateka tuzi neza niba uri umuntu urengeje imyaka 18 wagombye kubuzi iyo birimo rero urengeje imyaka 18 icyo gihe ukavuga ko utabizi umuntu yakwibazaho abo bantu babiri rero umunyapolitiki ujya muri nagira ngo mbabwire yuko abanyapolitiki bo bafite ibintu byo kuyobya kuyobya abantu n'izo nterahamwe zayobyeshejwe n'abanyapolitiki abanyapolitiki barayobya muri 1991 bamaze gushyiraho itegeko rigenga amashyaka menshi nabonye ba Faustin Twagiramungu bahimba amagambo atarabayeho bagahimba ibintu byabayeho bimwe basubiye Arusha kubabwira bati ibyo bintu ni ibintu twahimbaga kugira ngo tuyobye abanyarwanda umusaza Faustin Twagiramungu aracyariho muzabimubaze muzabibaze n'abandi banyapolitiki bariho icyo gihe hari ibyo bahimbaga kugira ngo bakuru abanyarwanda babayobye izo politiki twagombye kuba twarazisezereye aho zatugejeje turahazi none ubu ngubu umuntu araza akigira umunyapolitiki agashyiraho YouTube channel ni ubuntu kuyishyiraho maze sinakubwira agashaka kuyobya abanyarwanda uko yishakiye maze nawe munyarwanda nshuti ukagenda ukarara amajoro uri kuri YouTube channel ukoma amashyi wogeza izo mvugo z'urwango imvugo zivangura imvugo zishishikariza abantu kwanga umuntu cyangwa igice cy'abantu kubera uruhu rwabo aho baturutse ibyo bemera n'ibindi ibyo bintu ni
birababaje ku gihugu cyacu tuzi ibyo cyanyuzemo. Kuki abanyarwanda tutamenya gutoranya umunyapolitiki ukwiye n'abo bandi? Kuki tutamenya kubavangura? Wambwira uti ugiye kubavangura bose wabashyira mu gatebo kamwe. Nibyo koko? Ubundi iyo uvuze tuvuge parti politique, parti, mva ko harimo par part, ni ivangura buri gihe kuko donc yo ako kantu part ugasanga muri apartheid parti ni ukuvangura. Je niyo mbitekereje ibintu nk'ibyo mbitekereza igihe kirekire nayo cyatumye ndakora politiki ntinjira mu ishyaka rya politiki kuva navuka. Kuko kugira ngo njye mu iryo shyaka mbe nakora ibikorwa cyangwa nafata imyitwarire ivangura undi ngo imushyire ku ruhande ngo ntabwo twumvikana kuri ibi ngo ntabwo ari umuntu twaganira cyangwa tugira ibyo dufatanya, ibyo bintu njyewe ntabwo nabishobora. Abanyapolitiki rero bari muri parti, parti ni ukuvuga ngo ahimbye ishyaka parti ivangura, bakumva hari ko iryo vangura ribaha uburenganzira bwo kuvangura abantu bose. Ndagira ngo ibyo bintu byahindutse babishyire mu mitwe yabo yuko gukora politiki ntabwo ari ukuvangura. Barebere ingero mu bihugu benshi bahungiyemo, benshi bari mu bihugu ndetse bifite za demokarasi zikuze, bajye bareba uburyo abandi bakora politiki. Nta muntu ukora politiki yivangurishije ibi na biriya. Ibyo byarahindutse no mu Rwanda twagombye gutera intambwe. Wowe rero udatekereza ngo ushobore kumenya umunyapolitiki ukurikira uwo ari we, ngo ushobore kuvangura umunyapolitiki uvuga ibinyoma n'utabivuga, ibyo ibizakubaho ni ibyawe. Umunyapolitiki uvuga ngo Perezida Kagame yarapfuye mukamubaza muti ibimenyetso ni ibihe, ngo ntirindiri wabibwiwe n'icyo ngo nizi. Hari abantu bakeka ko kuvuga gukubita iminwa ari politiki y'ubukozi cyangwa ubugize ibitekerezo utanze. Hari abantu bavuga bakavuga bakavuga bagacabiranya ugasanga nta kintu bavuze cy'ukuri kigaragara. Hari ibyo mu Gifaransa bita diarrhée verbale. Hakaba umuntu uvuga akavuga akavuga agacabiranya agacabiranya agacabiranya, wajya kureba igitekerezo kiri mu byo yavuze ukakibura, wajya kureba ukuri kuri mu byo yavuze. Perezida Kagame yarapfuye, umurambo we uraha n'aha, ibimenyetso biri he? Akabura icyo avuga. Ndetse ngewe niyongera kugaragara mu ruhame, ngewe ibi byose nzabifunga, za YouTube channel zifunge, politiki nyireke. Ubuse Perezida Kagame ahubwo ntiyazengereje isi ajye kubaza Tshisekedi niba Perezida Kagame atariho cyangwa ajye kubibaza Macron cyangwa abibaza Abanyarwanda bakangundo cyangwa n'abandi aho bagejeje. Yeah.
Kagame ariho twaramubonye twaramwumvise twabonye n'ibikorwa twahuye n'ingaruka ze ukaza kutubwira ngo Perezida Kagame yarapfuye ngo uri umunyapolitiki ntabwo ushobora no kuvuga uti reka nifate mwumvise Padiri Nahimana sinzi niba z'amategeko y'Imana sinzi niba ajya yigisha sinzi niba azi niba ko hari mu itegeko rivuga ngo ntuzabeshye cyangwa ubeshyira abandi ese Padiri Nahimana amategeko y'Imana arayazi niba yazi se arayubahiriza ntuzabeshye cyangwa ubeshyira abandi ubu se aha ngaha ntabwo Padiri Nahimana yabeshye abanyarwanda murebe mu maso ye mwumva amagambo avuga murebe niba atari umubeshyi ibyo mubirumve gutyo ibi bintu nabahaye itariki biramutse bitinze cyane mu by'ukuri biraba muri uku kwezi kwa 10 cyangwa kwa 11 nibitinda cyane ntabwo bizarenza ku itariki ya 31 n'imwe z'ukwa 12 uyu mwaka kutubwira ko Kagame yapfuye ko abantu bagomba kugira uko bamusimbura aya matariki ndayabahaye nyuma y'itariki ya 31 n'imwe z'ukwa 12 nimuzongera kugaruka ku isi n'ijuru TV ntacyo murabona nimuzongera kugaruka nzaba narabwiye ibinyoma kuva ku ntangiriro kugera ku mwisho nimuzongere kugaruka hano nanjye nzayifungira nyo yonyine n'abasezereho ndi rwose twabwiye ibinyoma icyo ndi ntabwo gikomeye ku itariki ya 31 n'imwe z'ukwa 12 uyu mwaka niba bataratubwira iby'urupfu rwa Kagame cyangwa hagati ubwo wenda yaba yaragaragaye ubwo twaramubonye nyine muzamenye ko nzabifunga mbihagarike ibyo mubirumve gutyo ibi bintu nabahaye itariki biramutse bitinze cyane mu by'ukuri biraba muri uku kwezi kwa 10 cyangwa kwa 11 nibitinda cyane ntabwo bizarenza ku itariki ya 31 n'imwe z'ukwa 12 uyu mwaka kutubwira ko Kagame yapfuye ko abantu bagomba kugira uko bamusimbura aya matariki ndayabahaye nyuma y'itariki ya 31 n'imwe z'ukwa 12 nimuzongera kugaruka ku isi n'ijuru TV ntacyo murabona nimuzongera kugaruka nzaba narabwiye ibinyoma kuva ku ntangiriro kugera ku mwisho nimuzongere kugaruka hano nanjye nzayifungira nyo yonyine n'abasezereho ndi rwose twabwiye ibinyoma icyo ndi ntabwo gikomeye ku itariki ya 31 n'imwe z'ukwa 12 uyu mwaka niba bataratubwira iby'urupfu rwa Kagame cyangwa hagati ubwo wenda yaba yaragaragaye ubwo twaramubonye nyine muzamenye ko nzabifunga mbihagarike murabyirebeye murebye Padiri Thomas Nahimana mu maso ibyo ari kuvuga hariya ni uko wenda kuriya bavuga ngo ari amashusho yanjye ngo murebe neza ngo amataratara ngo murebe neza mbore rwose guseka akabigaseko nk'akeza Kagame murebe hariya yarahengamye hariya afite ntuza hariya hariya afite amatama ubu na Padiri Nahimana nawe kuba atarubahirije ibi ngibi yavugaga areba abanyarwanda mu maso akabivuga ati njyewe ibi nzabifunga nagaragara mu ruhame niba batatweretse umurambo iki gihe niki hashize imyaka umwaka n'igice avuze biriya ntabwo arafunga ibi byo yavuze ahubwo agenda azana indi mivuno ngo hoyihango hariya ngo arafite akantu ku mataratara o Perezida Kagame ngo hariya ngo ari ku mafoto ngo hariya ngo arahengamye abanyarwanda abanyarwandakazi mugakurikira ikinyoma umunyapolitiki ubeshya umunyapolitiki usezeranye ibyo azakora ntabikore hanyuma ukamwoma nyuma ese we ntabwo wakwibaza uti njyewe aho ngaho nta kibazo mfite niba ushaka gukora politiki umuntu akore politiki avuge imishinga afite ngira ngo nta mishinga Padiri Nahimana avuga imigoroba yose ari kuri radio ye ngira ngo
cyokora madamu Nadine Kansinge nabo bakorana ndabashima ubushishozi kuko bavuze bati ibyo akora ntibigiraho birebana n'ishyaka ryacu ngira ngo iyo myitwarire yabo n'ubundi wese nibyo ya kuko baramuzi kuturusha yawo n'undi wese ufite ukuntu atekereza iyo cyemezo nawe yagifata tumenye rero abanyapolitiki dufite abiyita abanyapolitiki k'umunyapolitiki ntabwo ari ukubeshya abantu ntabwo ari ukuyobya abantu ntabwo ari ukujonjora abavantara n'abatari abanyavantara ibyo bintu banyarwanda banyarwandakazi twebwe tureba ibintu bizamuka mu muryango nyarwanda bishobora kugeza kure ibyo nta kuntu tabibereka ngo tubibagaragarize tubagire inama maze mwihitiremo mwihitemo kuko utabikoze tuba duteshutse ku ntego yacu twebwe turi sosiyete sivile igomba kubareberera igomba kubagira inama igomba kubahugura mu bintu ibi n'ibi igomba kubereka aho ikintu gishobora kubashyira mu kaga cyaturuka cyaba kivuye mu banyapolitiki cyangwa hano tuvuga kuri Perezida Kagame n'ibyo akora n'amabi akora n'ubwicanyi naba bari mu mahanga birwa babigisha ngo mwivangure bariya mu mwange bariya n'abavantara mwange bariya ntabwo ari muze tujye guhamba uriya yarapfuye ibyo ntabwo twagombye kubiceceka nk'abantu biyemeje kujya tureba tugasesengura umuryango nyarwanda n'ibishobora kuwushyira mu kaga ibyo ari byo byose tukawuburira nkatwe bo muri sosiyete sivile ntabwo tugomba kubiceceka niba uri mu muryango wa sosiyete sivile umuryango udaharanira inyungu ufite intego runaka zanditse ibyo bintu ukabibona ugaceceka ntuburire abanyarwanda ntubafashe kubisobanukirwa uzarebe neza nibyo nise umuryango udaharanira inyungu z'abanyarwanda umuryango wawe ntabwo uri ukiri umuryango udaharanira inyungu ubusigaye ubugize umuryango udaharanira inyungu z'abanyarwanda ukabiceceka ubona ahantu akaga gashobora guturuka kareba umuryango nyarwanda warangiza ukagenda ureza agatuza ngo we ngo ufite umuryango ngo uba mu muryango uharanira uburenganzira bw'ikirenga muntu ufite umuryango udaharanira inyungu urebera abanyarwanda ibyo bintu ntabwo aba ari byo uteshutse ku ntego zawe ku nshingano zawe hano rero ndagira ngo dusoreze ibitekerezo byacu hano navugaho byinshi nta nubwo dusoreje tuzabigarukaho kenshi mu gihe umuryango nyarwanda uzaba utagaruye imyitwarire uzaba utagarutse mu nzira zatugeza ahantu igihugu cyacu kizaba kirimo amahoro kirimo abanyarwanda baganira kirimo abanyarwanda bashyize hamwe bashishikajwe gusa n'ahazaza h'igihugu cyacu bashishikajwe n'icyabateza imbere mu gihe abanyarwanda batazagaruka mu nzira abanyarwanda bari hanze hano mu mahanga ngo bumve igikwiye n'imyitwarire bagomba kugira hagati yabo ibi bintu tuzabigarukaho inshuro nyinshi iyo tuvuze nkatwe bo muri sosiyete sivile baravuga ngo bariya se baraduha amasomo ki bariya baraduha amasomo ki
wabagira inama ugasanga batangiye kugutuka. Okay, nibatukane ariko amateka azabibasubiza. Nabwiye nti ibyo bakora ni amakosa, ibyo bakora ni ibyaha. Hano mu Bubiligi nabwiye amategeko nshobora gukoresha ngatanga ikirego bakajya mu nkiko kandi ibyaha bikabahama kandi bagahanirwa ibyo birwa bakwirakwiza. Ntabwo nabikora ntabanje kubagira inama, ntabanje kubasobanurira, ntabanje kubereka aho bakosora. Nibagaruke mu nzira, niba bafite imishinga bazatugezaho, bazageza ku gihugu bagiye bayitubwira, tubashime. Ariko uza iyo by'Abanyarwanda ababeshya mu binyoma bidafite bimeze nk'iby'umwana w'igitambambuga. Ese buriya Padiri Nahimana na Kagame ubeshya kurusha undi ninge? Ubeshya ngo muri Congo ngo nta byaha mana byaha byahakorewe n'ingabo ze, ndavuga Kagame. N'undi tubwira ngo Kagame yarapfuye, turi kumwe nawe, tugendana nawe, yatujujubije, wabivuga ngo uri umuvantara, wamugira inama ngo we ngo ngo arizi ngo buriya ngo ni umuya cyangwa ni umuki, na imyemerere ye yakomotse aha, ababyeyi be bakomotse mu Nyanaka, bakajya muri ibyo kugira ngo bumve inama umuntu abagira. Ibyo rero nizere ko uyu mugoroba inama dushoboye kubagira bazumvise. Namwe Abanyarwanda, Abanyarwandakazi mudukurikiye muri kuri izo mbuga za turabifite amateka tuzababaza ibi wakwirakwizaga by'inzangano useka wishimye wogeza. Ibi ni ibitekerezo byuba ku muryango nyarwanda cyangwa ntabwo aruzi icyo ukora. Niba rero mukomeje kubagenda inyuma mugenda mu n'uburenganzira bw'umuntu bwo guhita mu ishyaka akarikurikira, ariko reba ibyo ukurikira muri iryo shyaka ureke kujya mu byaha. Abanyapolitiki bakururamo bakuruye abantu bica Abatutsi, bababwira ko ari inyenzi, bababwira ko ari inzoka. Hari abakuruye abanabariya, ibyo babonye ingaruka zabyo. Nawe rero niba ubigiye muri ibyo ngibyo byo kongera kukurura amacakubiri, inzangano, ivangura, nakubwira iki? Hari abapfuye bazize ubwoko, hari n'abazize inarashatse, hari n'abazize inaravutse, hari abapfuye bazize ibintu, bazize imirimo, bazize urwango, bazize isura, bazize amashyaka, hari abapfuye bazize isoko, ibyene wabo n'inshuti zabo, hari n'abazize ngo akarere, hakaba bazize n'ubutwari kuko baharaniye amahoro, kuko barwanye ku gihugu, kuko bikundiye Imana. Mana bo bose uzabakire, barimo benshi bakwizeraga Mana, barimo abari intangarugero Mana, barimo abana, barimo impinja, barimo imbabare, barimo abakene, barimo ababuze epfo na ruguru, barimo abitangiye abandi, abo bose Mana uzabakire. Hari abapfakazi n'imfubyi, hari ababuranye n'ababo, yaba akiriho cyangwa atariho, hari abasigaye ari ba nyakamwe, hari ababuze inshuti magara, hari ababuze abana bose, hari ababuze ababyeyi bombi, hari ababuze abo bashakanye, hari ababuze abo bari kuzashakana, hari n'ababuze uwo baganyira, hari abarara ijoro rwa nabi, hari abahigwa impande yombi, hari abafite agahinda kenshi.